Birashoboka ko ku myaka yawe ufite utari wanyurwaho n'ikinyabiziga kiri kugendera ku muvuduko uri hejuru cyane, byibuze ku muvuduko wa kilometero 400 mu isaha. Ibi ndimo ndabikubwira mu ntekerezo zanjye hibereyemo imodoka ebyiri zihambaye zahize izindi mu kugendera ku muvuduko uhambaye cyane uri hejuru kurenza umuvuduko wa kajugujugu yihariye ya gisirikare. Nubwo benshi twizera yuko ikintu kiri hejuru mu kirere gishobora kwihuta cyane kurenza ikiri ku butaka, ibyo bubyirengagijeho gato kuko ndaza kuguha ukuri kurimo n'ibimenyetso by'ibifatika, ibigaragara, imibare, ibipimo by'ubushobozi bwa moteri ndetse n'ibindi. Abenshi muri mwe iyo tuvuze ibintu by'umuvuduko ku mamodoka ubwo muhita mutekereza ariya mamodoka bakoresha mu masiganwa. Icyo ngicyo menye yuko wakishe rwose, ahubwo manza wumve iri zina Yangwang U9 Extreme, akaba ariyo modoka yaciye agahigo mu modoka zinyaruka cyane kurusha izindi ku isi. Iya kabiri ikaba ari Bugatti Chiron Super Sport 300 Plus. Iyi akaba ari iya kabiri nayo yagize agahigo kuba iya mbere kuva 2019 kugeza 2025 ubwo abashinwa bifataga bagakora iyi ngiyi Yangwang U9 Extreme. Ufite amatsiko yo kumenya izi modoka ese zimeze gute, ziteye gute, ni iki zirusha izindi modoka, tera agatebe wicare rwose ukurikirane uyu muyoboro wacu wa Dego Media ndetse unakore subscribe, ufungure inzogera kugira ngo n'ubutaha utazigera ucikwa ikiganiro nk'iki ngiki kivuga ku bintu bishya utaruzi. Jye wumva amazina ni Ismael Niyogusengwa, Shirimaka naryo ni iryanjye. Duhereye ku modoka ya mbere Yangwang U9 Extreme, ni imodoka nshya ya Hypercar, ikaba electric ya BYD. Iyi yabaye imodoka ifite umuvuduko wageragejwe cyane ndetse ukaba urenze uw'izindi zisanzwe ku isi. Reka tuyivugeho gutya. Ubundi Yangwang ni uruganda ariko ikaba sub-brand ya BYD ikora imodoka za luxury Hypercars zikoresha ingufu z'amashanyarazi 100% byuzuye. Iyi U9 Extreme iba ifite batiri zirenze imwe kugeza n'ubwo ishobora kugira batiri kuri buri nguni. Iyo batiri yuzuye ishobora kugenda ibirometero birenga 400 byose umuriro utarashiramo. Iyi U9 Extreme kandi izwi nka U9X, ni version ikomeye cyane ya model ya U9 isanzwe yarakorewe kugira umuvuduko uhambaye cyane kurenza izindi modoka zose ziri ku isi. Ibyo twavuga nka bimwe mu bushobozi bw'iyi modoka, igendera ku muvuduko wa kilometero 496 n'ibice 22 mu isaha. Hari ikibuga cyo mu Budage cyitwa Nordschleife. Iki kibuga nicyo gikorerwamo amasiganwa azwi ku rwego rwo hejuru nka za Formula 1 ndetse n'izindi. Aha rero muri Nordschleife niho abantu benshi basuzumira imodoka zabo basohoye bari kuzisuzuma umuvuduko ndetse n'uburyo zikomeyemo mu mikorere ya moteri n'ingufu zayo. Uyu muhanda rero wa Nordschleife muri iki kibuga ni umuhanda uri ahantu hahanamye cyane ndetse hazamuka, hari n'amakorosi menshi ndetse harimo no kumanuka cyane. Urumva ko biba bigoye kuhatwarira. Ahangaha ariko bahakorera amasiganwa. Urumva abasuzuma izi modoka baba barahamenyereye cyane ku buryo nta kibazo baba babifitemo. Ariko nanone uburebure bw'uyu muhanda burenga kilometero 20. Ahangaha rero iyi modoka yacu Yangwang U9X yazengurutse uyu muhanda mu gihe gito cyane kingana n'iminota 6 n'amasegonda 59 bitewe n'umuvuduko wihariye iyi modoka ifite. Mu bijyanye n'imikoreshereze y'amashanyarazi yayo, ifite system ya voltage y'1200 volts. Reka tugendane gake gake. Ahangaha volts mvuga ni igipimo cy'ingano y'umuriro w'amashanyarazi runaka. Abize physique ubwo murabyumva. Iyi ngiyi rero niyo modoka ya mbere ibona voltage nyinshi zirenze izisanzwe, kuko izindi zagiraga iyi voltage yo hejuru cyane ziyikurikira zari zifite muri 800 ndetse na 400. Ifite moteri enye, urumva ziba zigomba kujyana na batiri enye, buri imwe kuri buri nguni. Ahangaha ariko nanone ikaba ifite icyo bita output pistols. Abantu mwize automobile murabizi cyane, bavuga yuko rero iyi modoka ifite muri pistols hagati y'ibihumbi 2959 ndetse n'ibihumbi 319. Tugiye kuri batiri rero ni BYD Blade Battery.
lithium iron phosphate, ikagira icyo bita discharge rate ya 30. Ahangaha ni uburyo iba isohoramo umuriro ugiye gukoreshwa direct. Ibi bikaba igipimo nyacyo iba igomba gusohoreramo umuriro. Ifite kandi na cooling system cyangwa se systeme yo gukonjesha kugira ngo ubushyuhe butazazamuka cyane mu gihe iri gukora cyane, nayo ikaba yashyuha birenze. Muri raporo zimwe na zimwe bavuga yuko ifite uburemere burenga toni 2 n'ibiro 480. Ni nziza cyane, ariko nanone kubera ukuntu zihenze cyane ari n'umwihariko ku isi hose, uruganda rwa BYD rwatangaje yuko ruzakora 30 zonyine gusa, imodoka 30 zonyine gusa, rugahita rurekera gukora ubu bwoko. Ku bantu bari kwibaza igiciro cy'iyi modoka, namwe reka mbamara amatsiko. Iyi modoka ihagaze agaciro k'ibihumbi 236 by'idolari. Ayo mafaranga tugiye kuyashyira mu manyarwanda wasanga ari nka miliyoni 270 z'amanyarwanda. Jya muri comment wandikemo umukiruzi ufite aya mafaranga ku buryo yayagura iyi modoka. Reka tujye ku modoka rero yasimbuwe n'iyi ngiyi Yangwang U9 Extreme. Ikaba ari imodoka yitwa Bugatti Chiron Super Sport 300 Plus. Ikaba ifite umuvuduko ntarengwa cyangwa se umuvuduko uri hagati y'ibirometero 490 n'ibice 48 km/h ku isaha. Iyi kandi ikaba yaratangiye gushyirwa ku isoko mu 2019 kugeza mu 2022. Iyi nayo rero bacurujeho imodoka 30 zonyine kuva mu 2019 kugeza mu 2022. Imodoka 30 nizo bagurishijeho zonyine, bahita barekera kuyisohora. Imbaraga za moteri yayo ni 1577 HPs, ubwo ni horsepower. Uruganda rwayikoze ni Bugatti Automobiles, rukorera mu Bufaransa, ariko rukaba rwarashinzwe n'umutaliyani witwa Isidoro Bugatti. Uru ruganda yarushinze rero mu 1881. Iyi modoka rero ikaba yari yaraciye agahigo rwose ko kwirukanka ikanyaruka kurenza izindi mu 2019 igisohoka. Nkuko nabibabwiye rero, izi nizo modoka ebyiri za mbere zirusha izindi zose ku isi umuvuduko, ndetse zinyaruka ku muvuduko uri hejuru y'ibirometero 400 mu isaha. Aha rero nkuko nabibabwiye, hakaba hari kajugujugu irushwa umuvuduko n'izi modoka bitewe n'iyo ariyo ndetse n'ubwoko bwayo cyangwa se umuvuduko bayikoranye igomba kugenderaho. Aha urugero twatanga ni nka Black Hawk UH-60 y'Abanyamerika. Iyi Black Hawk ni indege y'intambara y'igisirikare cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ikaba yaradizayininzwe kugendera ku muvuduko urenga ikirometero 360 mu isaha. Urumva ko uwo muvuduko w'iyo ndege Black Hawk y'Abanyamerika ari muto cyane ugereranyije n'umuvuduko wa ziriya modoka ebyiri twavuze, kubera yuko zo zigendera ku muvuduko uri hejuru y'ikirometero 400 mu isaha. Ikintu ntakibagirwa kukubwira kandi ni uko izi modoka mu kuzisuzuma kugira ngo zigere ku muvuduko wazo hejuru wa nyuma, zidapfa gusuzumwa n'ababonetse bose, kubera yuko bahitamo abashoferi ba mbere barenze abandi ku isi. Bakaba bagomba kuba bazwiho gutwara ikinyabiziga paka bakakigeza ku muvuduko wacyo wa nyuma kiba gishobora kuba cyagenderaho. Niyo mpamvu mu gusuzuma iyi modoka ya mbere Yangwang U9 Extra bifashishije icyamamare mu gutwara amamodoka aricyo Mark Bazeng. Naho kuri iyi ya kabiri Bugatti Chiron Super Sport 300 Plus bakaba barifashishije icyamamare Andy Wallace, akaba ari nacyo cyatwaye iyi modoka kikayigeza kuri uriya muvuduko wayo wa nyuma. Birumvikana uko byagenda kose, hari imodoka muri wowe watekerezaga mbere yuko wumva iki kiganiro, hari imodoka watekerezaga yuko ariyo ifite umuvuduko uri hejuru cyane. Jya muri comment ubundi wandikamo izina ry'iyo modoka, utubwire ese ni iyihe wowe wumvaga ko irenze izindi mbere yuko nkubwira izi ngizi. Gusa nanone sinakwibagirwa kugushimira wowe tugeranye kuri uyu munota. Niba utarakanda subscribe, kanda subscribe ndetse ufungure inzogera, ndetse mujye mwibuka no gukanda like, kuko nibyo bizamura iyi channel ndetse natwe tugakomeza kubahereza ibintu mutari muzi, ndetse tukababwira n'amakuru agezweho. Nkuko mubizi, iyi ni Dego Media, amakuru yo aracyari menshi. Duhure n'ubutaha.
turabakunda cyane kandi mukomeze mutwereke urukundo rwanyu ku bintu tugenda tubakorera ndetse tubahereza hano kuri iyi channel ya Dego Media.